Mwiriwe neza, abakunzi ba Debora Kaneza, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane nawe. Ndabakunda rero, ni inshuti zanjye, murabizi, ni mwebwe mureba ibiganiro byanjye, mureba indirimbo zanjye. Mudahari nanjye ntabwo naba mpari, kuko ntabwo nakora indirimbo ngo nzishyire kuri channel nindangiza nzirebere. Ariko iyo muhari mukazireba, mukanyereka ko munankunda muri commentaire, biranezeza, bigatuma nshyiramo imbaraga. Ndabashimiye rero ko mumba hafi, ndabashimiye ko mumfasha mukantera inkunga. Buriya iyo ukoze subscribe uba unteye inkunga ikomeye, nubwo ubona we nta mafaranga umpaye mu ntoki, ariko uba yampaye. Imana rero iguhe umugisha. Nari maze igihe rero narabuze, nicyo kinteye kwicara kuri kamera gutya. Ntabwo mwari mubimenyereye, abenshi mwambonaga ndirimba, mukabona nashyizeho indirimbo, ariko bibaye ngombwa ko nza kuri kamera kugira ngo ngire icyo mvuga. Maze igihe rero ntashyiraho ibihangano bitewe n'ubuzima bugenda buhindagurika, imibereho hari igihe bikunda, hari igihe byanga. Ubwo muri ino minsi rero ntabwo byakundaga ko mba ndi gukora bitewe n'ubuzima, gushakisha. Ubu ngubu rero ariko nagarutse nje kongera kubaha ibihangano byanjye. Hari abantu bankunda barabambaza ati: "Ibihangano byawe ko tutabibona?" Ubu ndahari noneho, ngiye kubaha indirimbo, kandi si indirimbo gusa, ngiye kujya mvuga n'ijambo ry'Imana. Noneho ntumire n'abantu bavuga ijambo ry'Imana kugira ngo bigende neza. Nagarutse rero, ngarutse kubaha ibihangano, indirimbo, ijambo ry'Imana tuzajya turiganiraho, ndetse niba na ngombwa nzajya nzana abatumirwa batuganiriza amagambo y'Imana. Hari n'igihe tuzatunyuzamo tugashyiraho udufilime dutoya twigisha ijambo ry'Imana, tuvuga ku buzima busanzwe. Mbese impano zose zirahari, kandi impano ngira ziberaho kwigisha, kandi nzi ko buri wese azajya akuramo ibye. Rero ndagira ngo mukomeze munkunde, musharinge, mushyireho comment, nimurangiza mukore na subscribe kugira ngo iyi channel ikomeze izamuke. Uko ntera imbere niko namwe muzajya mubona byinshi birushijeho. Hari abantu bajya banyura hirya bakabonamo nimero kuri channel, bakanyandikira bakambaza ko wabuze. Nta yindi mpamvu rero, ni iyo ngiyo. Ariko n'abandi bantu bifuza kumvugisha, bakifuza kuntera inkunga, bakifuza kumba hafi, bakabura nimero yanjye, muhumure, ndi buyibahe rwose, nta kibazo, kugira ngo tujye dukomeza duhane ibitekerezo. Nimero yanjye ni 0788719594, 0788719594. Ukantera inkunga y'uburyo bufatika bw'amafaranga, ukantera inkunga yo kunyungura ibitekerezo by'icyo nakora, ndetse ukanampugura aho wabonye nagenze nabi. Nkunda umuntu umpugura, biba byiza. Rero ni kuri Debora Kaneza, channel yacu, channel yanyu, channel ikugezaho ibintu byiza biruhura umutima. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane.